Hello my friend, kanizere yuko mumeze neza. Nk'ibisanzwe ni Mugisha yawe. So wowe mushya kuri na YouTube channel, muhaye ikaze. Niba utakora subscribe, nicyo gihe ngo ufungure inzogera kugira ngo izindi video tubagezaho zitazajya zicika. Uyu munsi hari akantu nifuje ko tuganira kajya kancanga. Ubundi bibaye ngombwa ugahura n'umubosi runaka akubwira ati: "Ngiye kukubaza ikibazo, nugisubiza ndaguha amafaranga menshi ashobora kuguhindura ubuzima." Arakubaza ngo: "Ese ubundi urinde?" Ikibazo ni iki: "Ese ubundi urinde?" Wamusubiza ngo iki? Bahita ntabwo yabakubajije izina ryawe, nta nubwo yakubajije ngo witwa guturuka he, nta nubwo yakubajije ngo iwanyu muri ba. Wamusubiza ngo iki? Ese ubundi wowe uzi uwo uri we? Akubajije ngo urinde, wamusubiza ngo iki? Ushobora kucyumva ukumva ari nk'ikibazo cyoroshye, ariko iki kibazo kirakomeye cyane, kirakomeye. Ubu kanya murabitekereza ubundi, ese wowe ubundi urinde? Sakubajije izina ryawe, nta nubwo akubajije ngo uturuka he, nta nubwo akubajije ngo ukora iki, arakubajije ngo urinde. So guys, mba ndaka kugira ngo mbarabure. Nanone n'umugisha nyawe. Ciao ciao, wibuke no.